ibyaha byanjye nawe kwihana none asanze imbabazi ihane ukureyo umanure ku giti aruhuke umutima abantu batirana bogeye kumubama umurugo munini umuba batiteka ayama arwebe twiganira twigete none turaruhutse Yesu n'umukiro none turaruhutse Yesu n'umukiro oh Yesu abishwe n'ibyaha nimuhunge mukire muze mubikurweho Yesu n'umukiro mukiza ndakwihaye ni wowe wanyaruye uko nzaba ndi kose Yesu nzagusingiza umukiza ndakwihaye ni wowe wanyaruye uko nzaba ndi kose Yesu nzamusingiza uko nzaba ndi kose Yesu nzamusingiza uko nzaba ndi kose Yesu nzamusingiza uri data wa twese mwiza uri umukozi w'umuhanga uri Mesiya nta yindi Mana ihwanye nawe mu isi no mu ijuru twarakubonye uratabara nta jambo uvuga ngo rihere iyo uvuze ngo nawe habaho uvuga ngo nakurwe hagakurwaho ibintu byose ku isi birakumvira niyo mpamvu tugushima iyo twibutse imbabazi zawe tukibuka urukundo rwawe twibuka ko agaciro gatumye turiho ari uko wagiye ku musaraba ugapfa ugahambwa ku munsi wa gatatu ukazuka ako niko gaciro dufite uyu munsi iyo utaza mba ni hehe iyo utaza mba ni nde iyo utaza mba mbarizwa he ndagushimye ko wampaye agaciro ukampa izina ukampa kuwundi ukampa kuba ndi umuntu nicyo gituma nkushima muri uyu mwanya rero ndanezerewe kubw'izina ryawe nicyo gituma ashaka kukubaha akubahisha mu izina rya Yesu mu gihe cyabo ndetse no mu gihe kizaza kuko numva ashaka gukomeza ku mwana wawe haleluya data Kristo kuko uri Imana ishoboye byose muri uyu mwanya rero turanezerewe kuko turi imbere yawe urwego rwo kugira ngo tukubahishe tukwamamaze tuvuge ineza tuvuge kugira neza kwawe tuvuge imbabazi zawe tuvuge urukundo rwawe nicyo gitumye turahanga bityo rero nushimwe nuhabwe icyubahiro uyu mwanya wose tuwushize imbere yawe tukugize uwa mbere haleluya ndakwinginze kugira ngo Uwiteka uzuhagarare natwe muri uyu mwanya cyane ko ibyo tugiye kuvuga atari ibyacu byadutanze kubaho twaravutse turabisanga
imwe ntihabaho n'igihe tukagenda tuzasiga bikiriho. Nicyo gituma senze mvuga ngo Uwiteka unshyigikire mu izina rya Yesu, mvuge mvugishijwe nawe, nsindishirijwe nawe, kandi iri jambo uritse kuriherekeresha ibimenyetso n'ibitangaza rihindure benshi bakugarukire kandi baguhindukire. Urakoze Kristo, kuko Imana ije kubana natwe kandi ukatwitaho. Byose utegura ubikore kwiyubahisha, mbisabye mu izina rya Data twese Umwana n'Umwuka Wera, amen. Yesu abaho umugisha. Twagarutse muri wa mwanya w'ijambo ry'Imana, mwene data reka akomeza abibwira anatuganiriza ijambo ry'Imana. Fatira. Murakoze cyane. Nitwa Abigenzi Gonzague, ndi umukristo mu itorero rya ADEPR Panekote. Ndi umugabo, mfite umugore n'abana 3. Nejejwe no kubana namwe rero. Gonzague ni Gonzague mumenyere mu ndirimbo zo guhimbaza Imana, indirimbo zitandukanye. Haleluya. Rero Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu, mumwangire icyizere mukama kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha. Murakoze cyane rero, kandi Imana mu ijuru ibahe umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Turanezerewe kuba muri uyu mwanya mutwemereye kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tugiye kuganira turarisoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice ni 5. Ibice 5 duhereye ku murongo wa mbere turaza kugera ku murongo wa 7. Turaza no kugenda dusome ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo, ibice ni 21, umurongo wa 39 n'umurongo wa 40. Reka tubanze Yesaya ibice 5 umurongo wa mbere. Haravuze ngo, umutwe uravuga ngo Imana ishinja Abayuda ubuhemu. Reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoke rw'uruzabibu ku musozi urumbuka, ararutabirira, ararurimburamo amabuye, aruteramo insina y'uruzabibu y'ubwoko bwiza cyane, arwubakamo inzu y'amatafari ndende, acukuramo n'urwina, nuko yiringira ko ruzera inzabibu ariko rwera indimu. Yemwe mw'Abayuda, yemwe Bisirayeli, namwe bagabo b'i Buyuda, nimudukize njye n'uruzabibu rwanjye. Ikintu nari nkwiye gukora uruzabibu rwanjye nasize ni ikihe? Ko nari niringiye ko ruzera inzabibu, niki cyatumye rwera indimu? None rero reka mbabwire ibyo ngiye gukorera urutoki rwanjye. Nzasenya uruzitiro rwarwo maze rwonwe rwose, nsenye n'inkike yarwo runyukanyukwe, kandi nzarurimbura. Ntiruzicirwa, ntiruzahingirwa, ahubwo ruzameramo imifatangwe n'amahwa, kandi nzategeka ibicu bye kugushamo imvura, kuko urutoki rw'Uwiteka Nyiringabo ari inzu ya Isiraheli n'Abayuda n'insina yishimiraga, yabiringiragamo imaze atabera, ariko abasangamo kurenganya. Yabiringiragamo gukiranuka, ariko abasangamo umuborogo. Reka dusome rero no muri Matayo ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, ibice ni 21, umurongo wa 39 n'uwa 40. Hari amagambo avuga ngo, nuko baramufata bamwirukana mu ruzabibu baramwica. Mbese nyiri uruzabibu naza, abo bahinzi azabagenza ate? Mwakiriza ijambo ry'Imana. Murakoze cyane. Reka tuganire kuri aya magambo, nitwarangiza tuyakuremo icyifuzo dusenga Imana. Amagambo dusomye aratubwiye ngo ni mu nkize n'uruzabibu rwanjye. Aya ni amagambo Uwiteka yabwiraga ubwoko bwayo bwa Isiraheli.
arababwira ngo nimunkize njye n'uruzabibu rwanjye. Atangira avuga ngo reka ndirimbire umukunzi wanjye indirimbo nshya y'uruzabibu rwe. Umukunzi wanjye yari afite urutoki rwiza ku musozi urumbuka, ngo ararutabirira, hanyuma kurutabira arurimburamo amabuye, hanyuma kururimburamo amabuye arangije ngo yubakamo inzu y'umunara ndende, hanyuma y'ibyo ngo acukuramo urwina, ngo abikora yiringiye kuzasarura uruzabibu, ngo ariko hanyuma agiye gusarura asarura iki? Indimu. Iyo ni inkuru yumvikana, ni inkuru ifatika, ni inkuru wabwira umuntu n'undi wese akayumva, kuko ni inkuru ushobora kujya tukabwira n'umuhinzi ukamubwira uti mu bantu bagerageza guhinga mwibuke ko twigeze twahinga ibintu byinshi bitandukanye, ariko igihe cyose umuhinzi yahinze aba ategereje iki? Umusaruro. Uyu munsi hari ibintu byinshi abantu bagenda bakoresha, bagahinga intoki, bagahinga amakawa, bagahinga ibirayi, bagahinga ibishyimbo, ariko igihe cyose uzahinga utegereje iki? Umusaruro. N'uhinze amasaka nawe akiteze iki? Umusaruro. Iri jambo rero dusomye ritubwiye ko n'ubundi ngo uyu mugabo cyangwa se uyu muhinzi, Bibiliya imera nkaho ica umugani, iravuga ngo yataye imbaraga nyinshi, hari imbaraga nyinshi yatakaje. Ntituramenya niba uyu murima wenda niba yari yakodesheje cyangwa se niba yari uwe, ariko reka twemeze ko uyu murima n'ubundi wari uwe. Noneho hanyuma yo kuba ari umurima we, arawufata akora iki? Abanza kugira gute? Kuwutunganya. Yesu nashimwe. Arawutunganya, afata umwanya wo guhinga, afata umwanya wo kurimbura ibishyitsi, afata umwanya wo kurimbura amabuye, afata umwanya wo gukuramo ikintu cyitwa urwiri, ararufata urwiri arunda uruhande rumwe, afata amabuye nayo ashyira uruhande rumwe, umurima uragenda uratengamera, umera nk'intabire nziza cyane. Ngo arangije ntiyapfa guteramo insina iyo ari yo yose, arangije ngo aragenda azana insina nziza, arazana ngo ayitera muri uwo murima, ngo yiringiye kuzagira gute? Kuyizeramo uruzabibu, izera igitoke cyiza. Nimvuga inzabibu wenda mu banyarwanda cyangwa se n'abandi bantu bumva uyu munsi, reka tuvuge urutoki rugaragara, tuvuge urutoki rw'insina. Niba umuntu ashobora kugira gutya agahinga urutoki yiringiye ko ruzera ibitoki, rukera ikindi kintu atari yiteguye, umuhinzi ntabwo ashobora kunezerwa. Ni nabwo rero iri jambo turisomye riratubwira ngo Imana y'ubwayo irahagurutse, ihagurukanye urubanza, ica muri uyu mugani, kuko uyu muhinzi we afite urubanza ruvuga ngo mbese niki ntakoze? Nagombaga kuba naragakorera uruzabibu rwanjye ntakoze, nibakinshinje bambwira ikintu nagomba kuba narakoze cyatumye bera iki? Indimu. Urutoki nivuga gutya nkavuga ku rutoki mu buryo bw'imihingire. Uwiteka batubwiye ko urutoki ari ubwoko bw'Abayuda yazanye ishyira muri Isiraheli, ngo ibazana bazi ko bazera imbuto nziza. Bivuga muri uyu munsi hari abakristo, abantu bahamagawe, Imana irahamagara ibashyira mu itorero, ibishyira mu gihugu, ibiringira ko bazahindura abandi bagenzi babo, ahubwo kugira ngo babahindure, ahubwo birangira abo baje guhindura ari bagize gute? Ari bo babahinduye. Iri jambo iyo ndivuga gutya mpita nibuka ko hari abantu benshi tujya duhura mu buzima butandukanye, umuntu ukamubaza utari ko mbona ufite agacu ugenderamo, ko mbona hari abantu mugendana kandi nkabona bidahura, kandi nkabona badakije, ese aho ntuzagera ukagenda nkabo? Akababwira ati reka da, ati njyewe nzabahindura kugeza ku rwego bazamera nk'uko meze. Ndakubwiza ukuri, niba uyu muntu atarashoboye guhindurwa n'Imana, akaba atarahinduwe n'ijambo ry'Imana, mbese wowe imbaraga z'umuntu zaguhindura? Ni nacyo gituma rero nshaka kubabwira ngo mwebwe impamvu yabahamagaye, impamvu Imana yaguhamagaye ikagushyira muri icyo gihugu, ikagushyira kuri uwo musozi, ikagushyira muri iryo torero, ikagushyira aho hantu uri muri icyo gihugu, ihagushyize kugira ngo ubahindure. Ntabwo ihagushyize kugira ngo ugende ucudike nabo, wiyomekane nabo, mufatanye ibyaha, mufatanye ubusambanyi, mufatanye ubujura, kuko Imana yagushyize aho ngaho yiringiye yuko uzera uruzabibu, ariko ikibabaje uri kwera imbuto zitari zo. Ibyo bintu biri kubabaza Imana. Nibwo buryo rero uyu munsi Imana impamagaye kuri iri jambo
nzanye ijambo rikubwira ngo ntabwo ari Imana yaguhamagaye, kuko n'ubundi ni Imana yaguhamagara iguhaye umurimo wo kugira ngo ubwirize. Kubwiriza umurimo w'Imana ukorwa mu buryo butandukanye. Hari abakoresha ibyanditswe byera, hari abakoresha indirimbo, hari abakoresha ubuhanuzi no gusenga, hari n'abakoresha ibitabo nk'uko dukoresha Bibiliya tugahanura tukabwiriza. Ubwo buryo Imana yaguhamagayemo bwo aribwo bwose bwari bukeneye kugira ngo bubyazwe umusaruro, wera imbuto, haboneka abantu bihana. Ahantu uri, ahantu uhagaze, ahantu wicaye, abantu ubana nabo, ni bangahe bamaze gukizwa kubw'ijambo bakumvisemo cyangwa se kubw'imyitwarire yawe? Ni bangahe bamaze kwakira Yesu nk'umukiza? Ni bande bamaze kwakira ijambo ry'Imana? Ni bangahe bashobora kujya inyuma yawe bavuga bati twarakijwe tumaze kubona imyitwarire myiza y'uyu mugabo cyangwa se imyitwarire myiza y'uyu mubyeyi? Ni bangahe bashobora kujya inyuma yawe? Ni abagabo bangahe mushobora guhagarara bakavuga bati nimugabanye amagambo kuko turi kumwe na mwene data ntabwo ajya avuga bene aya magambo? Mugabanye ibyo mutekereza kuko ibyo mutekereza ngo bitandukanye nabyo. Ni bangahe? Kuko iri jambo niba hari ikintu kiri kubaza Imana muri mizi, Imana ubu yahaye abantu benshi ubushobozi butandukanye. Icya mbere yaduhaye agakiza. Imaze kuduha agakiza iduhindura amateka. Mu kuduhindura amateka yadukuyeho ibintu bya karande kera twahozemo, irabanza idukuraho imyaku n'imikoshi. Abantu benshi bari barishwe n'inzara barahombanye amatama agira ngo barukura amaze mu gikatsi nabwo muheha wazibye. Imana irangije ibakuraho uwo mwako, ibaha ibiryo, ibaha icyayi, ibaha amata muranywa, irabambika murambaye muraberewe. Ariko kwambara kwanyu no kuburya kwanyu no kunywa kwanyu nibyo bibateye umurengwe, bituma musubira inyuma, bituma musubira mu byaha. Kuko amafaranga Imana yabahaye kugira ngo muyikore muyubaha, muyakoresha n'umurimo wayo, niyo abatera gusambana. Ibi bintu bibaje Imana, biteye Imana agahinda. Ni nabwo buryo nanjye mu buryo Imana impamagayemo nshaka kugira ngo babwize ukuri, abanyumva banyumve, abatanyumva ubwo n'ubundi muzagira ubundi buryo muzumva. Ariko nyiragira ngo ubwize ukuri, ndagira ngo ubwize ukuri ngo ibintu byinshi Imana akoze kuri wowe byari byo kugira ngo Imana iguhindure uhinduke. Ariko uhinduye bangahe cyangwa se ko nawe ubwawe wananiwe guhinduka? Ni nabwo buryo Imana ikubaza ngo niki ntakoze mba narakoze ukinshinja ukimbana. Reba nawe ikintu cya mbere Imana yakoze, yabanje gutandukanya na karande z'iwanyu n'ibintu by'ibyaha mwabagamo. Uzi ko wavukiye mu rugo rw'abapfumu baterekera, banywa inzoga, bakabaha amatabi. Uyu munsi Imana igukuraho uwo mwaka w'inzoga n'itabi. Uyu munsi udore uruhu rurakeye, umeze neza, ariko ubwibone bwawe uko bucya kwa niko bwaguteye ubwibone, bituma wongera gusubira mu byaha. Abagushuka bakakubwira ko uri mwiza, kandi ubwiza ufite ubukesha Kristo. Ndagira mbabwire ku kintu cyitwa indibu. Indibu imera nk'insina neza. Indibu ifite umubyare nk'insina, ifite n'amakoma nk'insina, ndetse n'iyo igiye kwana yana igitoki, umwanana umeze nk'uw'igitoki. Noneho kujya kumanura ikamanura nk'igitoki, byajya kurangiza ajya kuzana amabere y'igitoki, ikazana n'amabere nayo ameze nk'ay'igitoki. Noneho ikikubwira ko ari indibu nuko biza bihishije nk'imineke, kandi imbere byarangiza byavuna ugasanga mu ndibatima nta kintu kirimo. Bivuze iki? Abantu benshi muri iyi minsi barabatijwe, ntawe udafite izina ry'ubukristo, ntawe utaragiye mu mazi menshi, ntawe utaragiye mu mazi magari yabatijwe ku gahanga. Utarashije ku gahanga afite undi mubatizo yabatijwe ariko yitwa umukristo. Uyu mukristo rero ni ukuvuga ngo usa nk'abakristo, uvuga nk'abakristo, wambara nk'abakristo, ndetse rimwe na rimwe ujya no mu rusengero, ubundi ukajya no mu iteraniro. Hari n'igihe uhagarara no muri korari ukaririmba nk'uri mu iteraniro ukanaririmba, ibintu byose ukabikora. Ariko nagira ngo ubwire iki ngiki, nubwo ubikora utyo imbuto zawe zirababaje. Kuko mu mbuto ugira iyo bavunnye gutya basangamo iki? Mbabazwa nuko ibyo uri kwigira uko ugenda ugira gutya bakavuna. Hari igihe bavuna bagasangamo amatiku, bavuna bagasangamo amagambo, bavuna bagasanga uri umuhehesi, musambanyi butwe. Ibi bintu byose ugenda ukora ntabwo ariko Imana yari iri kwitezeho. Imana yashakaga kugira ngo umuntu wayo uhindura abandi bagahinduka, ukaba umukristo ugahindura benshi. Ariko si cyo Imana iri kukubonamo. Ibintu bibaje Imana rero. Icyo kora amakoma urayafite, wahagarara ukaririmba, amakoma arahari, ndetse n'umubyibuho urahari. Umaze igihe kirekire mu itorero, imyaka ni myinshi,
maze nka 20 n'ingahe 30 n'ingahe baramutse babaza wasanga rwose uri umukristo w'igihe kirekire. Ariko nubwo uri umukristo w'igihe kirekire ndagira ngo mubwire ngo mu bintu bibabaje Imana ni umubyibuho ufite mu itorero, imyaka umaze mu itorero n'amakomo ufite mu itorero, ariko bikaba bituma utabasha kugira gute ukizwa. Uvunnye wese akavuna adusangamo ibyaha. Mu bintu Imana ni kwitazaho ntabwo ari icyo ngicyo. Ikintu cyatumye Imana igukura hirya ngiyo ikakuzana aho uri aho ngaho, ntabwo yari ikuzanye kugira ngo ugwize ibyaha. Niba hari ikintu kibabaje abantu ubu muri iyi minsi, abantu barifata bakajya gutya bagakora ibyaha bibwira ngo uko ari muri ibyo byaha ngo Imana ntibona, ngo kucyemeye nkakora iki ngiki, ukamera nkakora iki ngiki, ngo kucyita. Bibiliya nayisomye irambwira ngo ibyo urabikora nka kwihorera, ngo ukibwira ko mpanywe nawe rwose, ngo ariko umunsi nzagwana nzabishyira imbere y'amaso yawe kugira gute uko bikurikirana. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo nintabwira umunyabyaha ngo gupfa kuzapfa, azapfa apfiriye mu bizaha bye, ngo ariko ubugingo bwe nzabazwa. Ariko nimubwira ngo ibyaha birica ugahinduka, uzabona ubugingo nanjye nkugireho umugisha. Ni nabwo buryo nshatse kuvuga iki. Ndashaka kukubwira ngo abanyabyaha bazapfa kabiri. Icya mbere uzapfa ku mubiri, icya kabiri upfe no ku bugingo, kuko nta gakiza nta bugingo uzabona. Ariko nugira gutyo ugahindukira ukakira Yesu umukiza, uzapfa ku mubiri ko ubugingo buzima buzukane na Kristo. Haleluya, amen. Nibwo buryo nashaka kukubwira ngo rero reka ibyaha, va mu byaha. Imana igushaka kukubonamo umumaro, ishaka ko abantu muturanye bakizwa kubw'impinduka n'imbuto bakubonaho. Abantu ushobora kubona ni umudiyakoni, ni umukristo, ni umuyobozi runaka, ariko akaba umukristo ari mu rusengero, akaba umukristo ari mu iteraniro, akaba umukristo ari mu bandi, ariko yagera hanze umukristo ukamubura. Yagera mu isoko umukristo ukamubura. Twasomye ijambo ry'Imana mu butumwa bwanditswe na Matayo, baratubwira ngo nuko baramufata bamusohora mu ruzabibu, ngo barangije baramufata bagira gute baramwica. Ngo mbese nyiri uruzabibu nabimenya bizagenda bite? Aya magambo aruzuzanya. Ni ukuvuga ngo nawe n'undi mugani, ngo umugabo nawe yahinze urutoki, nawe akora nk'iby'uriya wa mbere nawe yakoze. Ngo mu kubikora, ngo nawe arangije niko ngo yiringira ko rumaze igihe cyo kwera. Birangije ngo yohereza abahinzi ngo baze barebe uko ruzaba rumeze. Ngo abambere bahageze ngo barabakubita barabirukana. Ngo abakabiri nabo ngo nabo barabirukana, kugeza ubwo ngo yageze ubwo yohereza umwana we. Aravuga uti ubwo basuzuguye abagaragu, bagasuzugura mbere bakabiri n'abagatatu, wenda umwana wanjye bazamwubaha. Ngo biza kurangira ngo umwana bamufashe, ngo baragenda bagira gute bamusohora mu ruzabibu, ngo bamutsinda hanze yarwo. Ngo baravuga ngo ko tumwishe, ngo ubundi ubunyiri uzabazagaruka kubaza iki. Icyo gihe ngo bibwira ko barwikubiye. Nta kindi byavugaga. Ni abahanuzi benshi batambutse imbere y'amaso yacu, barimo ba Yeremiya na ba Yesaya n'abandi bose bagiye bahanura, bagahanura bakavuga ibya Kristo. Abo bamaze kugenda, bamaze kubabwiza ukuri, bazi ko bahinduwe n'ijambo. Imana yohereza umwana wa Yesu Kristo, izi ko abantu tuzabumvira, izi ko tuzamwumvira. Ngo hageze icyo bamukoreye bagize gute baramwishe. Yesu ntapfuye, ngo yibwira yuko ubwo bamwishe babirangije bishoje. Ariko hari ikibazo kibaza ngo mbese nyiri uruzabibu naza, aba bahinzi azabagenda. Iri jambo rero niryo tugiye gukorotiraho, ariko tuvuga ngo mbese nyiri uruzabibu naza. Uwakoze ibyo byose naza kugira ngo ukunde uhinduke. Uwakoze ibyo byose naza kugira ngo ukunde ubone agakiza. Uwakoze ibyo byose naza akagutaho imbaraga n'agakiza kugeza ubwo atanga umwana we. Naza bizagenda bite? Uzifata ute? Uyu munsi urarya bikemera, ukabyina bigakunda, wamara kubyina ugatahira mu byaha biracyemera. Ariko nyiri uruzabibu naza, nshuti yanjye bizagenda bite? Ndajya nkubwiza ukuri, naza bizahwana na wa mugani bavuze ngo umuhinzi abibye amasaka, ngo nijoro ngo ndaraza biba mu rukungu,
baje kubibwira nyir'umurima aramubaza ngo mbese urukungu turukora iki ngo tururandura, ababwira ati mureke bikurane byombi, mu isarura nzi uko nzabigenza, ati nzafata amasaka nyashyire mu bigega, urukungu narwo dushyire hehe mu muriro. Urukungu uru rukungu n'izi ndibu byose egare bivuga ibyaha. Ndashaka kukubwira ngo urukungu, dufite urukungu dukuranye muri twe, dufite urukungu tugendanye, dufite urukungu dukorana umurimo, ariko uyu munsi haracyariho imbabazi z'Imana. Niyo mpamvu tukibasha kuvuga ubutumwa bwiza, haracyari imbabazi z'Imana. Uramutse wemeye ugahindurwa n'ijambo ry'Imana, ukemera ugahinduka, Imana mu ijuru yakubabarira, irakice ku ntebe y'imbabazi. Nta kindi cyatumye inzana kuri uyu murongo kujya mbabwiriza ubutumwa bwiza, ni uko izi ko ikibabarira, ikicaye ku ntebe y'imbabazi. Iyo yaba zitagihari ntabwo ngenda ari kuza, ntabwo ari kunyemerera kuza, ariko kubera yuko izi ko imbabazi zigihari, niyo mpamvu yampaye aka kanya kugira ngo nze mbaganirize, mbabwire ko imbabazi z'Imana zigihari. Ubwo hari imbabazi z'Imana rero, hindurwa n'ijambo ry'Imana, uhindurwe n'ubutumwa bwiza, uhindurwe n'indirimbo wumva, uhindurwe n'ijambo ry'Imana. Niba abakozi b'Imana bagusoma ukumva udafashwa, Bibiliya ngiyi ni ijambo ritavangiye. Soma Bibiliya nawe, nusoma Bibiliya ukora ibyayo, uhinduke, uhindurwe n'ijambo ry'Imana. Imana mu ijuru ikubabarire, ikweze, igutunganye, hanyuma uzabona ubugingo. Ndabakunda mu izina rya Yesu Kristo. Ndumva nifuza ko abantu bazumvira ijambo, sinkeneye kugira ngo wenda bivuge ngo wenda nk'uyamamaza cyangwa se nk'ugira ati njye siniyamamaza, ahubwo njye ndashaka iki? Ndashaka kugira ngo abantu bamenye ko Yesu agihari kandi akicaye ku ntebe y'imbabazi. Niba akicaye ku ntebe y'imbabazi rero, emera kwakira imbabazi z'Imana. Ese urazemera? Ni kangahe weze indibu? Ni kangahe wabaye nk'urukungu? Ni kangahe byinshi wakoze bitari bikwiye? Ni kangahe uhagaze nk'umukristo kandi utari we? Ni kangahe wivanze mu yandi mahanga? Ni kangahe wagiye gufatanya n'abajura? Ni kangahe wagiye gufatanya n'abasambanyi? Ni kangahe? Twebwe nk'abantu turamutse turebeye inyuma, uri mwiza, ntacyo ubaye, uri n'umukristo, uri n'inyangamugayo, ariko jya mu cyumba cyawe, winjire mu nzu. Numara kwinjira mu nzu, ukureho minuwari ziyonda zimanitse, ujye muri minuwari y'Imana, wishiremo urebe, uvuge ngo wowe, reka mvuge ngo nzajya kuko nigire kubabwira, mvuge ngo ngiye ngo nzajya. Umugore adahari, abana badahari, n'abambonye badahari, n'abo twahagaranye mu byaha badahari, marayika wari uharambona cyagihe nkora ibyaha, uyu munsi ari kumbona gute? Nimara kubona ibyo ngibyo, mpindukire nihane. Ni njye wari wivuze, ariko se wowe, ni wowe nabwiraga. Ndi kukubwira ngo jya mu cyumba cyawe, wiherere, nurangiza ujye mu kirori nivuga n'icy'umutima. Reba igihe wakirijwe, urebe ukuntu wakirijwe n'imbaraga wahagurukanye, urebe imyaka wahagurukanye, urebe uburyo wahagurutse umeze. Noneho uyu munsi uhagarare, urebe mbese uko wakoraga uyu munsi niko ugikora. Mbere ko wirindaga no kukandagira ikimonyo cy'abandi kugira ngo utakica, kugira ngo kitabaho n'urubanza, uyu munsi wishe bangahe mu mutima? Usibye se no mu mutima, abo wabonye urwaho, uramutse wabonye urwaho wakwikiza ni bangahe? None se mbere ko twatinyaga kugira gute guhoberana n'abantu b'abakobwa n'abadamu kugira ngo tutagira ibindi bintu twangiza, twirinda guhoberana cyane. Uyu munsi uhoberana n'abangahe, usomana n'abangahe? Ni nabwo buryo ngiye kubwira ngo niba hari ibintu wihannye mbere, uyu munsi ukaba warabisubiyemo, ihane. Imana ikicaye ku imbabazi, ihane ukuri ibyaha. Uwo ni umwe. Uwa kabiri ni umuntu utarakira Yesu nk'umukiza bwa mbere. Wumvise ijambo, wibutse ko impamvu twaje ari ukugira ngo tukore imbuto uhinduke. Abandi bakwereye indibu, ariko ntubuze babiri bakwereye imbuto. Bahagarareho wakira agakiza, uyu munsi ukizwe mu izina rya Yesu. Ni abagabo, ni abasore, ni abakobwa, ni bande wakwereye imbuto? Nibura nta n'umwe wigeze ubona wakwereraho imbuto ugakizwa. Ese niba ntawe urabona, iri jambo wumvise, ni wowe Imana iteye, iraguteye kugeza uzabe urwiza aho hantu uri. Imbuto ni wowe Imana ishaka ko abantu benshi bahinduka ku bwawe. Imana ibaho umugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ndabakunda kubirira muri Imana. Reka dusenge Imana. Mana Data twese uri mu ijuru,
uri mwiza, ubereye mwiza abagukunda n'abagutegereza bose mu izina rya Yesu. Iri jambo twumvise ni ijambo dushaka kugira ngo rihindure abantu bave mu byo bibwira n'ibyo bakora n'ibyo batekereza, cyane ko twamaze kumenya ko iri jambo niryo rizatubatura, niryo rizanadutsindishiriza. Iri mu rubanza niryo rizadutsinda kandi niryo rizahindukira ridutsindishirize. Ku bw'ibyo rero turakwinze kujya ku ijambo ry'Imana. Abantu bemeye guhindurwa nabo ndabasengeye, batuje agakiza mu izina rya Yesu. Uhereye none bagasubire mu byaha. Abibaga barabiretse, abasambanaga barabiretse, abajura barabiretse, ndetse n'abari bafite amoko mitima n'abandi bari baragambiriye n'abandi bari bafite imico mibi, abo nabo barabiretse, n'abarozi barabiretse. Ku bw'ibyo nubaha umugisha kandi uhere none ubakureho urubanza rw'ibyaha byose shitani yabaregaga, ahubwo uzamure ibendera ry'ubutsinzi ku buzima bwabo. Ndagushimye kandi